umwaka mushya w'ibihumbi 2020 kuri mwese inshuti za Yambi TV official, umwaka mushya ku bantu mwese mugize Yambi TV aho muri hose kwisi. Fasha kanya rongo mbifuriza ishya n'ihirwe kuri uyu mwaka dutangiye wa 2020, ndetse mboneraho kubashimira ku mubano twagiranye uyu mwaka w'ibihumbi 2019 urangiye. Umwaka wa 2019 ni umwaka urangiye utazagaruka kundi, bamwe udusigiye ibyishimo bitera intego twari twarihaye wenda twaba twarazigezeho, n'umwaka kandi wagahinda kuri bamwe bitewe n'ibibazo runaka byihariye twaba twarahuyemo nabyo n'ibindi bibazo bitandukanye wowe ushobora kuba waragihura nabyo nyine bikaba byakutera agahinda cyangwa se bikaba byakugiraho izindi ngaruka zikomeye muri uyu mwaka wa 2019. ubwo nawe ugomba kwihangana. Hari bamwe muri mwe rero mwabashije kugera ku ntego zanyu z'ubuzima, harimo ababonye akazi, abatangiye imishinga yabo, abarushinganye n'abakunzi babo. Mwese navuga nti congratulations cyangwa se felicitation. Ariko kuba ibyo byarabaye ntibisobanuye ko abatarabigezeho wowe hari icyo barusha, ahubwo n'umugisha w'Imana gusa. Reka rero mbonereho nihanganishe we wahuye n'ibizazane bikomeye, wowe wirukanwe ku kazi, wowe wabuze akazi kuko company wakoragamo wenda yakinze imiryango cyangwa se wenda kontra yarangiye. Ihangane kandi ukomere. Ndetse nawe wabuze uwawe akitaba Imana, mwese ibibazo bitandukanye mukomeze kwihangana kandi mwumve ko ubuzima bugikomeza, kandi mwumve ko umwaka w'ibihumbi 2020 ushobora kubabera umwaka mwiza. Kuri Yambi TV official twavuga ko muri rusange umwaka w'ibihumbi 2019 wagenze neza, ndetse ndabashimira mbikuye ku mutima urukundo mwagaragaje mukatwereka ko mukunda ibyo dukora, harimo kuba mwarakurikiranye inkuru n'ibiganiro twagiye tubagezaho, ndetse mugakomeza gukora subscribe. Ubu tukaba turenga abasubscribers 100,000, ni ibintu by'igiciro cyinshi cyane. Hano rero twagiranye ibihe byiza mu ngingo zitandukanye, cyane muri gahunda zitandukanye nyine twagendaga dukorera ahangaha, by'umwihariko mu bijyanye n'ibara nkuru, aho twagiye tubagezaho inkuru zitandukanye nubwo harimo izitaragiye zirangira. Inkuru yitwa urukundo rudacogora, akabura natewe n'urukundo akunze Patrick, agahinda kadashira uko Fatuma Yeshirubazo Fred bakonaniye kaminuza. Ngira ngo izo ni zimwe mu nkuru mwakunze cyane ariko ntitwazirangiza. Ariko uyu mwaka tukaba tugiye gutangirana ingamba nshya z'uburyo izi nkuru zigomba kurangira. Icyo tubasaba gusa ni ukwihangana, ndetse mukamenya ko igihe inkuru ihagaze haba hari impamvu nyine biba bigenze gutyo, mukaba mukwiye kujya mubyihanganira. Hano kandi kuri Yambi TV official twagiranye ibihe byiza mu nama z'ubuzima twagiye tubagezaho. Ngira ngo niba tugize duti dusura amarimbi twige tukabagenera ubutumwa, nta kindi kiba kigambiriwe no kugira ngo wowe ubwawe witekerezeho, ndetse wumve impamvu abo waruzi umwaka ushize batabarutse, unibaze impamvu wowe ugihumeka, ndetse mwibuke yuko abo bose bapfuye cyangwa se bitabye Imana nabo bumvaga yuko uyu mwaka w'ibihumbi 2020 bazawugeramo bakawukandagiramo, ariko ntibyakunda. Nawe rero ejo hawe harahari kandi ntihanahari, nabyo ugiye ubizirikana. Niba nyine ugenda mu nzira ujye umenya yuko nyine ubuzima nyine ari ubwako kanya, ejo bundi bushobora guhagarara cyangwa se muri ako kanya bushobora guhagarara. Izo ni inama twagendaga tubagezaho mu ngingo zitandukanye ndetse n'iz'imyororokere. Niba muzikeneye wenda muzagenda mutubwira, icyo tugomba gukora gusa ni ukubishyira mu bikorwa. 2019 rero kandi yabaye umwaka mwiza mu bijyanye na showbiz, cyane mu gihe cya Miss Rwanda. Ngira ngo ni bimwe mu bihe twagiranye bikomeye cyane, aho mwagaragaje ubwitabire bukomeye, aho navuga ko nyine ubushake bwo gukurikirana Miss Rwanda by'umwihariko hano kuri Yambi TV official byari bikomeye cyane. Twashyigikiraga rero bikomeye umukobwa w'igikundiro waje kwegukana ikamba rya Miss Popularity. Uwo nta wundi rero ni Mutimukeye Josiane, umukobwa uzahorana ikamba rya Miss Popularity mu mateka y'isi. Mutimukeye rero mwise neza Josiane mwiza wanje, navuga ko nawe mwifurije umwaka mushya muhire 2020. Miss Rwanda rero 2020 rero yamaze gutangira. Sinzi niba mwiteguye ngo dushakemo undi Miss Popularity cyangwa se tureke mwise neza atwihere uwo aduhitiyemo, kuko mbona ko imbaraga zose twazitakaje. Ngira ngo hari twese turabizi imbaraga nyinshi twazimutakajeho. Navuga yuko ubu ngubu dusigaye rero turi intere kubw'urukundo rutagabanyije twamuhaye. Ngaye nguko rero nge DJ wanyu nk'ibisanzwe, abantu bari hirya no hino ku isi ndabasuhuje, mbifurije umwaka mushya muhire wa 2020. Muzawurye ntuzabarye, uzabere umwaka mushya wihirwe. Abantu rero batwerekaga aho badukurikira
muri ku mugabane wa Afurika by'umwihariko mu Rwanda no mu Burundi mbifurije umwaka mushya. Abantu badukurikiraga muri Amerika mukomere cyane, abo muri Canada mumeze mute? Mama Canada, Delphine, mwese ndabasuhuje. Saudi Arabia, Kuwait, Europe, Australia n'ahandi hose waba uri wumva ijwi ryanjye, nkwifurije kugira umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2020. Uzabereye umwaka mushya muhire, uzabereye uw'amata n'ubuki, uzabere mwiza cyane. Ngaho rero wowe mbwira impinduka wifuza kuri Yambi TV muri uyu mwaka, ndetse umbwire niba ushaka inkuru n'ubuhamya by'uruherekane gusa tuba byo dukomeza kubaha. Ubu turi kubagezaho uko nazinutswe urukundo ndetse n'ubuhamya bwitwa uko nateye inda mama wanjye, akaba ari ubuhamya nyine bwa Mukiza Jean Baptiste. Nawe nakwibutsa ko rero iyo ufite ubuhamya nyandikira kuri WhatsApp yanjye 0732293034 naho byaba biteye ubwoba gute nta kibazo. Ntugire ubwoba ngo wenda ngo wagiye kuraguza, wagiye kuzimu, cyangwa se wari umusambanyi uza kurokoka. Ushobora kumpereza ubuhamya bwawe bw'ibyo waciyemo, hanyuma njyewe mpita nkora akazi kanjye. Amazina rero naho uherereye birahindurwa, ndetse n'ikintu cyose cyatuma hari ukumenya umutekano wawe ukaba wabangamirwa tugivanamo, hanyuma inkuru yawe tukayigeza ku Banyarwanda. Ipfa kuba gusa hari ikintu igamije kubigisha no guhindura mu miterere n'imitekerereze yabo. Ngaye ngoko rero dukomeze ibara nkuru gusa, cyangwa twerekeze no muri showbiz. Dore Miss Rwanda yatangiye, dukwiye kumenya ugomba kuba Miss Rwanda ndetse no kwiye kuba Miss Popularity muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020. Dushaka ko mutubwira ibyo mushaka imivugo n'imitoma, mushaka iki, ibara nkuru gusa, filime, ni iki mushaka mutubwire, ni iki mwumva gikwiye kongerwa kuri Yambi TV official. Ibitekerezo byanyu tubiha agaciro gakomeye cyane. Hari uwankosoye mu gitekerezo yatanze ku nkuru y'ubushize nashyize hejo uko nazinutswe urukundo, avuga ngo JD utangirane n'umwaka mushya wirinda nyine kudiha inkuru nabi, ngira ngo bamwita Mucyo nimba ari Mucyo, sinibuka neza amazina, ariko yitwa Smith, iryo zina ndumva ririmo. Igitekerezo cye rero nakibitsa ahantu. Ngi ni JD wanyuro nk'ibisanzwe, ngira ngo ukomeza kubana nanjye ukora subscribe kuri Yambi TV official, ndetse ukaza no kuri Instagram yanjye username ni JD wanyu, ugakanda follow, nkahita nkubona nyine nkanakumenya. Murakoze, murakarama, mugire ibihe byiza, ndabakunda, ndabazirikana, mugire umwaka mushya w'ibihumbi 2020 muwutangirane ingamba nshya. Murakoze, murakarama.